Reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze mwe mwese mukurikira ibiganiro bya Skyrelex TV, haba bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda. Uyu munsi tugiye kubagezaho amateka ya Colonel Muammar Gaddafi. Colonel Muammar Gaddafi wari perezida w'igihugu cya Libya, yavutse ku itariki ya 7 Kamena 1942. Uyu mugabo yabaye perezida w'igihugu cya Libya kuva mu mwaka wa 1969, ubwo yari amaze guhirika ku ngoma ubutegetsi bw'umwami Idris. Umuryango wa Gaddafi yavukagamo wari ukene, ukaba mu bwoko bw'aba Albizid Barbars, aribo bakunze kwitwa Kadafa. Gaddafi yari yarize mu mashuri abanza ya Kisilamu. Yarangije amashuri yisumbuye ahitwa Misurat, aho yari afite umuntu umwishyurira. Icyo gihe mu myigire yibandaga cyane ku isomo ry'amateka. Libya nk'igihugu cy'Abarabu mu bihe byashize kujya mu gisirikare ndetse no kuba abasirikare bo mu rwego rwo hejuru byabagaho cyane nyuma y'ubwigenge, kuko igisirikare cyatumaga abantu mu miryango ikennye bashobora kwiga kaminuza, kandi bwari uburyo bwonyine bwo kwinjira muri politiki mu buryo bwihuse. Gaddafi yinjiye mu gisirikare cya Benghazi mu mwaka wa 1961 ari kumwe na bamwe mu nshuti ze, bakaba bararangije mu mwaka wa 1965 ushyira 1966. Nyuma y'aho yoherejwe mu myitozo ya gisirikare mu Bwongereza muri Royal Military Academy Sandhurst, ubwo yari mu masomo ya gisirikare, Gaddafi yatangiye gupanga gahunda yo guhirika ingoma ya cyami. Ahangaha hakaba hari mu gihugu cye cya Libya cyayoborwaga n'umwami Idris. Muri aya masomo kandi yaje no koherezwa muri Hellenic Military Academy muri Athens, akaba ari mu gihugu cy'Ubugereki. Ku itariki ya 1 Nzeri 1969, ikipe y'abasirikare bato bayobowe na Colonel Muammar Gaddafi bahiritse ubutegetsi bwa Idris, aho yari yagiye mu gihugu cya Turkiya kwivuza. Mwishywa wa Colonel Gaddafi, igikomangoma Sayyid Hassan al-Rid al-Mahdi al-Nassus, yarafashwe arafungwa, maze ingoma ya cyami iva hiryo. Gaddafi atangaza Repubulika ya Libya, Libyan Arab Republic, gahunda yo guhirika ingoma ya cyami. Ibi byose uko byagendaga byateguwe na David Stirling, wateguye gukoresha abacancuro cyangwa se mukunde kwita mercenaries, nyuma yo kwigerageza umwe mu bari bagize umuryango w'ubwami. Uyu Stirling niwe wari warashinze ikigo cya gisirikari cy'ingabo zirwanira mu kirere, Special Air Force. Aha hari mu mwaka wa 1941. Aba bacancuro bari bagizwe n'imfungwa 150 za politiki. Aha zari zifungiye muri gereza ya Benghazi, aha ni mu gihugu cya Libya. Ubutegetsi bwa Gaddafi ntabwo bwakunze kumvikana n'ibihugu bikomeye bwo mu burengerazuba bw'isi. Aha twavuga nk'igihugu cy'Ubufaransa, tukavuga igihugu cy'Ubwongereza ndetse n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Colonel Muammar Gaddafi ahagana mu mwaka wa 1949 yashinzwe kugira uruhare mu mpanuka zari zabereye Rock Bay ndetse na Niger. Icyo gihe ubutegetsi bwa Libya bwari bumaze gukekaho ko bwateye inkunga iterabwoba ryateye impanuka yo muri Rock Bay ndetse na Niger. Nyuma y'izo mpanuka zombi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ubufaransa byahagurukiye Gaddafi ku buryo bugaragara. Amerika n'Ubufaransa byari birambiwe guhora birasa umuntu utumva. Gaddafi mu mwaka wa 1992 biba bitumye Loni ifatira ibihano bikomeye igihugu cya Libya mu rwego rwo gukubita Gaddafi akanyafu. Mu mwaka wakurikiyeho 1993, Gaddafi yaberetse ko ntacyo ibihano byabo bizamutwara. Mu gihe hizihizaga isabukuru y'imyaka 24, uyu Colonel Muammar Gaddafi yari amaze ku butegetsi. Abasirikare ba Libya bakandagiye amabendera y'Ubufaransa, Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rwego rwo kwereka agasuzuguro Colonel Muammar Gaddafi. Ibyo byari bihagije kuri Gaddafi ngo yereke urwango afitiye aba bantu cyangwa se aba bayobozi bo mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Mu ijambo rye rirakaye iki gihe, uyu Colonel Gaddafi wizihizaga isabukuru y'imyaka 50 yagize ati: bagushije roho zabo ku mashitani, bakeka ko bazahora iteka. Bamenye ko nta shitani ubwayo izarimburwa. Aha nta gushidikanya yabwiraga ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Mu myaka yakurikiyeho, Libya yinjiye mu bihe bikomeye, ubukungu bumera nabi cyane ndetse n'abarwanyaga Gaddafi bakomeza kugira ingufu.
Gaddafi yatangiye kubona ko akeneye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aha yagize ati ndashaka gukorana n'ibiro by'ubutasi bya Amerika CIA. Aya ni amagambo Gaddafi yabwiye umunyamakuru wa Washington Times imbonangubone. Uyu munyamakuru nawe niyamutenguha ajyana ubutumwa ku muyobozi mukuru wa CIA muri Amerika. Kuva icyo gihe Gaddafi yakomeje gusaba umubano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu cy'Ubwongereza. Gaddafi ngo yagiye anyura ku bantu benshi ngo yereke Amerika ko ashaka umubano mwiza, nayo kugira ngo abe yakorerwaho ibihano yari yarashyiriweho n'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bikomeye bijyana mu ikomatanyizwa mu bukungu yari yarafatiwe na Loni. Binavugwa ndetse ko Gaddafi yanyuraga ku nshuti za Perezida Clinton waturukaga muri leta ya Arkansas. Ubwongereza bwo bwahise bushaka kugerageza ko bwakubura umubano na Gaddafi wayoboraga igihugu cya Libya. Gaddafi yagize ati nahuye na Perezida Clinton mu mwaka wa 1998 maze musaba ko yagerageza akareba nimba twakongera kugira umubano mwiza na Gaddafi. Nibyo Gaddafi yarimo asaba, kuki se tutagombaga kugerageza ngo turebe ko amagambo ya Tony Blair wari minisitiri w'Ubwongereza muri icyo gihe Washington DC igeraho yemera kubura umubano na Libya. Gaddafi nawe yemera gutanga miliyoni 10 z'amadolari, miliyari zisaga 3 z'amanyarwanda kuri buri munyamuryango mu bafite imiryango yari yabuze ababo muri ziriya mpanuka zari zabereye muri Rock Bay ndetse na Niger. Mu mwaka wa 2000 George Bush wafataga Gaddafi nk'umuntu utera inkunga iterabwoba abafasha ubutegetsi muri Amerika. Leta ya Perezida Bush niyitaye cyane kuko Gaddafi yaba yaragize imishyikirano na leta ya Clinton. Bamufataga nk'uko bafataga Iran cyangwa se Korea y'Amajyaruguru. Ku itariki ya 11 Nzeri mu mwaka wa 2001 Bush na Gaddafi babonye umwanzi bose bangaga, Bin Laden. Kuba Bin Laden yarateye Amerika byatumye Bush bagirwa umwanzi Gaddafi, ahubwo yerekeza yisho kuri Bin Laden. Mu minsi mike cyane yakurikiye Gaddafi yahise yohereza i Londres mu Bwongereza abashinzwe ubutasi ngo bafashe Ubwongereza na Amerika kuneka abateguye ibitero byibasiye imiturirwa y'imana yo mu gice cya Manhattan mu mujyi wa New York. Kuva icyo gihe Gaddafi abavuye mu banzi ba Amerika. Byatangaje abantu benshi kuba Perezida George Bush mu ijambo yagejeje kuri Kongere mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2002 atarashyize Libya ku rutonde rw'abanzi ba Amerika. Icyo gihe yavuze ibihugu bihangayikishije Amerika, avuga ko ari Iran ndetse na Korea y'Amajyaruguru, tutibagiwe kandi na Iraq. Gaddafi ariruhutse. Kuri we yumvaga umugambi wo kwikundisha kuri Amerika yarawujuje. Gaddafi icyo gihe ndetse anongera kubura umushinga we wo gukora ibitwaro bya kirimbuzi. Yumvaga ko nanone nawe umucunga cyangwa se umufata nk'umwanzi. Uyu mushinga we yatayeho akayabo ka za miliyoni z'amadolari, ntabwo wigeze umuhira. Intambara yo muri Iraq yaramuhabuye maze ahamagara Tony Blair kuri telefone amusaba ko yagirana imishyikirano nawe ndetse na Amerika byerekeye ku bitwaro bya kirimbuzi. Mu by'ukuri nta muyobozi n'umwe muri Amerika cyangwa mu Bwongereza wemera ko yakekaga ko Gaddafi yaba akora ibisasu bya kirimbuzi. Gaddafi niwe wijyanye kubera ubwoba kuko yakekaga ko ari uzakurikira Saddam Hussein. Gaddafi yumvaga nta kuntu Abanyamerika n'Abongereza baba batazi ibibera mu gihugu cye byose. Byaranangaje cyane. Ntabwo nakekaga ko Libya yakwinjira mu byo twarimo muri icyo gihe byo kurwanya Iraq. Ntabwo kandi nakekaga ko Libya ifite umugambi wayo urwego rwo hejuru nk'uwo gukora ibitwaro bya kirimbuzi. Amagambo ya Condoleezza Rice wari umunyamabanga wa leta icyo gihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma Gaddafi yaje kwemera kureka gucura ibitwaro bya kirimbuzi. Kuva icyo gihe atangira kwakira mu bihugu by'ibihangange ndetse aza no gusura Ubufaransa mu minsi yakurikiye. Ikintu cyongera gukoza agati mu ntozi ni ijambo Gaddafi yavugiye imbere ya Loni aha hari mu mwaka wa 2009. Icyo gihe anajugunya agatabo karimo amateka ya Loni imbere y'abanyacyubahiro bateraniye mu ngoro ya Loni mu gice cya Manhattan mu mujyi wa New York, aha ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu Colonel Muammar Gaddafi kandi nawe uzibagirwa ijambo rya nyuma yavuze mbere yuko atabaruka aha hari mu mwaka wa 2011. Yagize ati mu myaka 40 cyangwa se irenga sinibuka neza nakoze ibyo nshoboye byose
ngo abantu mbahe amazu, ibitaro, amashuri, igihe bari bashonje nabahaye ibyo kurya, na Bengazi yari ubutayu nayihinduye urwuri. Narahagaze mangara na wa mushumba Ronald Reagan igihe yanyiciraga umwana w'umukobwa w'imfubyi nareraga ashaka kunyica, ariko yica umwana warenganaga. Nafashije abavandimwe b'Abanyafurika mu gutanga amafaranga muri African Union. Nakoze ibishoboka ngo abantu babone demokarasi ya nyayo, aho komite z'abaturage arizo zayoboraga Libya, ariko ibi ngo ntabwo byari bihagije, niko bamwe bambwiye. Yemwe bafite amazu y'ibyumba 10, amasuite mashya, ibindi bakenera byose nibibahaza, ariko bashakaga ibirenzeho. Babwiye Abanyamerika ndetse n'abandi bashyitsi ko bashaka demokarasi ndetse n'ubwigenge, batazi ko demokarasi ari yo kwicana gusa, aho ibinini bimara uduto, ariko bakirirwa baririmba. Nibarebe ko muri Amerika iyo nta buvuzi bw'ubuntu bubayo, nta bitaro by'ubuntu bibayo, nta mazu y'ubuntu abayo, yewe nta n'uburezi bw'ubuntu bubayo, nta byo kurya by'ubuntu bibayo, keretse iyo batonze umurongo bajya gusabiriza. Ibyo nakoze byose ntibyahagije bamwe, ariko abandi bari bazi ko ndi umuhungu wa Gamal Abdel Nasser, yayoboye igihugu cya Misiri, afatwa nk'umuntu ukomeye mu Barabu, umuyobozi w'ukuri wenyine mu Barabu n'Abasilamu twagize nyuma ya Salah ad-Din, wasabye ko hacugurwa Canal Suez ku baturage be, nk'uko nanjye nabisabiye Libya. Nageragezaga gutera ikirenge mu cye ngo abaturage banjye ntibategekwe n'amahanga, nibibwe n'ibisambo byashakaga utwacu. Uyu munsi nugarijwe n'ibitero by'ingabo zikomeye mu mateka y'isi. Umwana wanjye w'Umunyafurika Obama arashaka kunyica ngo yambure ubwigenge igihugu cyacu, ngo twambure amazu atishyurwa ubuvuzi bw'ubuntu, uburezi nta kiguzi, n'ibyo kurya ku buntu, ngo abisimbuze uburyo bwa Amerika ibayeho mu buryo bw'ubusambo, capitalism. Ariko twe tuzi ikivuga, ivuga ko abanyamafaranga batwara ibihugu, batwara isi, abaturage bagahangayika. None rero nta bundi buryo mfite, nzahagarara, nimba Allah abishaka nzapfa, ariko ndi mu nzira ye, inzira yatumye igihugu cyacu gitoha gifite amafunguro n'ubuzima, inzira yatumye tunafasha abavandimwe bagenzi bacu b'Abanyafurika. Sinshaka gupfa, ariko niba bikenewe ngo ndengere abantu banjye, ibihumbi byose by'abana b'igihugu cyanjye bizabe nzapfa. Reba iri sezerano ryanjye ribe ku isi yose, ko mpagurutse imbere y'ibitaro bya OTAN, ko mpagurukiye ubugome, ko mpagurukiye ubugambanyi, ko mpagurukiye uburengerazuba no gushaka ubuhake kwabo, kandi mpagurukiye n'abavandimwe b'Abanyafurika n'Abarabu b'Abasilamu bo kuri ngo tube abatwara rumuri. Igihe abandi bubakaga amazu y'ibitangaza, njye nabaga mu nzu isanzwe ndetse no mu ihema. Sinzibagirwa ubwana bwanjye muri Sirte, sinasesaguye umutungo w'igihugu cyanjye, kandi nka Salah al-Hadin, umuyobozi w'umusilamu w'intangarugero, nafashe bike bimagije. Iburengerazuba bamwe banyise umusazi, abandi banyita igicucu, ariko bazi ukuri nubwo bakomeza kubeshya. Bazi neza ko Libya yigenga itari mu nzara zabo, ko inzira yanjye ari y'ukuri ku bantu banjye, kandi ko nzarwana kugeza nshize mu mwuka ngo Libya igomeze yigenga. Allah ushobora byose adufashe tugume kuba abizerwa kandi bigenga. Iri ni ijambo Colonel Muammar Gaddafi yavuze ahari mu mwaka w'ibihumbi 2011 mu kwezi kwa kabiri ku itariki 21 imbere y'imbaga. Niryo rifatwa nk'irya nyuma mbere y'uko yicwa. Yarivuze mu gihe yari amerewe nabi n'ibitero bya OTAN. Reka tubashimire kandi mwese mwakurikiye iki kiganiro kuri Sky Lyrics TV. Tubashimira kuba mwaduteze yombi. Ibiganiro kuri Sky Lyrics TV nakagaruka, icyo tubisabira ni ukujya hasi mugakora subscribe, maze ibiganiro byacu bikajya bibageraho ku gihe. Murakoze cyane.